Wowe ukoresha imbuga nkoranyambaga, ndabizi umaze iminsi ubona izi video ku bwinshi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ukibaza uburyo babikora. Rero ni izi minota mike yawe utageze no kuri 5, nkwereka uburyo wabasha kubikora muri telefone yawe bitakugoye. Hanyuma nimba ari bwo ukigera kuri ino channel yacu ya Optic VFX, tuguhaye ikaze, ndetse ukande subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo gahunda z'ibiganiro byacu tukugezaho umunsi ku wundi kuri telefone bitazora bigucika. Hanyuma nawe usanzwe hano ku muyoboro wacu wa Optic VFX, kugira ngo ukande like. Hanyuma reka nkwereke uburyo bikorwa akantu ku kandi muri telefone yawe. Hanyuma fata telefone yawe, hanyuma ujye kuri Play Store, tudownloadinge ino app iri budufashe kubikora. Urajya kuri Play Store, hanyuma udownloadinge app bita Pixverse, hanyuma usearchinge urebe, dore ni iyi ngiyi. Hanyuma uhita ukanda install, ngewe urabona ko nyifite. Hanyuma numara gukanda install, hanyuma uyifungure, tugendane akantu ku kandi kuri telefone yawe. Hanyuma umaze kuyidownloadinga, hanyuma yifungure nkwereke uburyo bikora. Katuyifungurane. Hanyuma turayifungura gutya tuyikandaho. Hanyuma numara kuyikandaho, utegereze yiloadinge. Hanyuma kuri wowe, kubera uraba uri mushyashya, bahita baza gushyiramo email yawe, hanyuma uyishyiremo, hanyuma dukomezanye. Hanyuma nimba ubirangije, urahita utegereza bibanze byiloadinge, hanyuma uzamureho gatoya, hanyuma wongere uzamure, hanyuma uze aho ngaho kuri hafi zoom out, hanyuma ukandeho. Numara gukandaho, bahita bakubaza guhitamo ifoto yawe. Hanyuma uhita ujya muri telefone yawe, ushake ifoto yawe uri bukoreshe, hanyuma uyemezemo. Numara kuyemezamo, uhita ukanda aho ngaho create, utegereze bibanze byiloadinge. Hanyuma nibimara kwiloadinga, bahita bakubwira ati video yawe niza gukorwa nyine, nisoza, niturangiza kuyigeneratinga, baraguha notification hariya hejuru, urahita ubibona. Hanyuma urabona ko baduhaye ya notification y'uko video yacu barangije kuyigeneratinga. Uhita ukanda kuri view, hanyuma ukahita ureba iyi video bagukoreye. Dore video badukoreye ngiyi neza, urabona byakunze. Hanyuma icyo uhita ukora ni icyo: uhita ukanda kuri ako kantu gacuramye ka download, hanyuma ugahita uyibika muri telefoni yawe. Hanyuma nk'uko ubibona, izi video ziriho watermark. Ngiye kukwereka uburyo ukuraho iriya logo y'iriya app yadukoreye ino video, hanyuma ugahita ushyiramo na sound effect bijyanye cyangwa se sound bijyanye, hanyuma ukayishyira ku mbuga nkoranyambaga itunganye, nawe ukabasha gukora video neza kandi ikeye. Hanyuma urahita ufata telefoni yawe, hanyuma ushake app wifashisha weditinga video zawe. Ngewe nkoresha iyi bita Vita, ndetse nzaberekana video y'uburyo ikora neza amavideo n'uburyo ikora neza. Hanyuma urayifata, numara kuyigeraho uhite ukanda aho kuri new project, akamenyetso ko guteranya. Hanyuma uhite ufata ya video ya app imaze kudukorera, hanyuma ibanze yiloadinge igeremo. Hanyuma numara kugeramo, urahita uyikandaho, hanyuma uyicropinge. Numara kuyikandaho, urahita uyicropinga, kandi tuhite tuyicropinga, iriya watermark tuyikureho. Hanyuma murabona ko watermark twayikuyeho. Hanyuma turahita dukanda kuri ratio, tuhita tuyishyira muri ratio ya 9 by 16, kuri ratio ya TikTok ndetse n'amashorts ya YouTube. Hanyuma nitumara kubikora, tuhite dukanda kuri copy, cyangwa ku zindi app ni duplicate. Hanyuma ibe bibaye video ebyiri. Hanyuma iriya tuhite dukanda kuri iriya ya nyuma, tuhite dukanda reverse. Iyi reverse bivuze ngo aho video ya mbere yatangiriye ni naho niho ubwo aho yarangiriye video ya mbere, niho kuri ino video ya kabiri iri butangire. Nkwereka uburyo bikora. Urahita ukanda kuri reverse, hanyuma yireversinge. Hanyuma nimara kuyireversinga, numva ino sound ifite nta kibazo, uyirekereho, cyangwa nimba ushaka gushyiraho sound yawe, uyishyireho. Hanyuma numara gushyiraho sound yawe, uhita ukanda export, yibike muri telefone yawe. Hanyuma nizere ko wabonye uburyo dukoze ino video, ndetse nimba wagize ikibazo, manuka muri comment utubwire, tubashe kugusobanurira neza intambwe ku yindi. Hanyuma niba ufite ikibazo ku bijyanye no gukoresha AI cyangwa se iyindi video ushaka ko twaza kwigishaho ku bintu bijyanye n'ikoranabuhanga rya telefoni, manuka muri comment ubitubwire, hanyuma tuzagukoreho video ikurikira. Njye mwari muri kumwe twakoze nkwereka uburyo yabaye neza 100 ku rindi. Duhure muri video ikurikira.